Nebukuru kigenda wagira ngo ntingurube ya kijyambere. Okay. Eh ni wa muhungu wanye Rutambi. Abantu ndashyeka mwarabonye sho y'ubutakuno yarangiye. Nago yarangiye fresh nguko twari twabiteganyije. Uyu munsi kwa twari twifuje ikwane n'abasezeranyije ngo competition zaratangiye. Tukaba twari twa nagize uwakosheje akaba bari buze kuza gusaba imbabazi. Sibyo? Ugomba gu ama competition rero tukaba tugiye kuyatangira. Show y'ibutakuno yarangiye abatarabyishye ni mwihangane kubitararangiye fresh. Izi ama show tujye gukora muri no miss. Ndakeka muri wishime ari burangire fresh. Uyu munsi rero tukaba tujye gukora challenge ifungura ama competition tujye kuzajya dukora. Tujye kuzajya dufata petit pois. Z'ibiro 2020 ubwo ni biro 40 ni z'ibiro 30 ubwo ni biro 60 tugafa ku murongo umwe tugiye guca tukagira kundi murongo no turaba twaciye tugakora amatura atatu tukareba umuntu wakoresheje igihe gitoya arahembwa iki twagerageje kuba twabona umutira nkunga bita Janvier respect ejo nibwo yaduhaye ngo akantu ku buryo uzatsinda hagati yacu ko turi babiri kuri iyo section bari batubwiye n'abantu bari banditse mu commentaire menshi izo tujye kuzatangira dufungulaho we yaduhaye igihwanye n'ubushobozi bwiwe yabashije kuba yadushyiraho Hennessy wenda ashobora kubera bikoze ziko turi abasinzi cyangwa turi n'ibiki ariko nyine wenda tugomba kubihanganira kugira ngo n'abantu barebe nyine ko ibintu dukora biba byaciye mu kuri ariko ni ukureba mu buzima busanzwe. Okay. Aha, competition rero zikaba zigiye gutangira. Sinzi. Kuba limo ifu y'umweru tugomba guca umurongo aho tugomba kugarukira tukongera tugaca umurongo ari hirya naho tugomba kugarukira muri komantere zanyu muzatubwira umuntu wakoresheje igihe gitoya cyangwa se natwe twishyireho igihe ariko udushyizeho igihe umwe ashobora kuvuga ngo yibye mugenzi we niyo mpamvu tuba twirinze undi muntu uri hagati yacu y'umunyamakuru cyangwa undi muntu haba hagomba kubaho ukuri kw'abafana. Okay, umurongo wa mbere turawuca. Sinzi nimba urimo uragaragara. Umurongo urimo uragaragara. Ehe. Undi murongo turashyira mu ntambwe zingahe ebyiri, eshatu, enye, eshanu, esheshatu, zirindwi, umunani, icyenda, icumi, rimwe, n'ebyiri, n'eshatu, n'enye, n'eshanu. Ubwo ni metero 15. Dushyiraho metero 20. Dushyiraho shyiraho senkani man. Shyiraho ukundi. Di Denver muri ino game. Aha, ikibi ni akanwa. So? Noneho nanjye ngiye kukwereka ko akanwa kawe. Okay. Aha ngaha urimo uragaragara. Cyangwa tuwusibure. Okay. Zanazili. Okay. Petit pois kuza gukoresha turakoresha izi ngizi. Noneho rero ikintu kigiye kubaho. Aka kanya kugira ngo umuntu abanze twahari namurufite igikenera.
wabanjese ase uburi guseka iki nsuko nge ndi kugusekera se ubuse umusekero ubona se kinsekeje ahubwo to umusekero ninde wa nyine tora tora gabanyamagambo nge ndatora kwija ah ija na aha cyana hanga jana naha iki nikiraga umuntu atanazirogo zibira zifara iri ni jana hari hari anikiranga ahanga ubwo atoya no kujana ubwo nge ndatoranga kukiranga nego ubwo tugiye kunaga uwo uwo tunaga hasi cyaje kiri kikaba ariho kigo niwe utubanze muri competition urabyemera mari noje kubanza wagiteye nawe oya oya gero z'umunda kidutse oya kuya oya mana wagiteye nabe imniga nese sinabibonye giye ku gagifate gagifate gaho kiterere se biba bimeze bite nyine gaho kiterere uragifata gutyo kagitse ehe gakiterere nabwo cyaguye nabise ubu nabwo bagiteye nabi ngiye se mfite ubwoba nta kibazo ikucuka okay kujye tangira gutitira oya none se nyanitizwa lawe ntari nago none se iliya speech ninge wayivuze nimugatinya ibitumba naye byo bitumba naye bya none ngiye kukwereka ku wibeshye bro asubundi naje wundi ntago wabonye kosora kandi wewe wumvishe kandi ngo bumva ngo uri umusore oya niga nge nago ndu umusore ko ngiye kukwereka ko nawe okay okay twaji competition ni ukuvuga ngo nshobora kuvuga gutyo kugira ngo nshyire amategeko nawe utora amategeko tugiye gukoresha ko rugiye kubanza yego utaza kuza gutangira ngo bakwibye ngo ntabwo ariko mbishaka okay naribi turabanziriza kuri petit poa ntonya nta kibazo ibiro 20 yego niturangiza ariko ubundi reka nkubwire ibi petit poa ni ibiro 20 kuri 20 ndabanze kuri 30 urabanze none se turongera dukora ndi matombo oya umva mateje kumva ko nameze uraza ufate petit poa ya 20 uyirukangane nugeze ari yigarura ugifate ya 30 uyirukangane nugera ari yongere uyigarure wongere ufate ya 20 uyirukangane ugire twigaranga bice birangiye si gatatu twavuganye yego ubwo imura yijyana uyigarure urirukanga na petipo ugera ku murongo sutereke utongera ugarukanga uyitereke neza kuyitereke utayicetse utuzofata 30 uyirukanga nayo ugeze ku murongo wongera ugarura utayicetse utongera usubize ofeni kugira ngo byuzire gatatu ngira ngize turakura la undi ya buri oya n'uje ukoresha igihe gitoya mu byuma byawe okay ntari okay ndashaka yuko mugiye kutubera abajaji saba ubu ngubu ikintu cyanjye n'amarushanwa ubu ngubu cyaratangiye sibyo ngiye kukwereka yuko niba buretse ngiye kukwereka yuko bitumbaraye atari byo bifite umumaro ariko ubundi waretse igikorwa akaba aricyo kibyikorera si ngibi se kubera ngiye kukubanziriza ahubwo we tuza ngo gatwagiye ehe abanyarwanda mwe mugiye kutubera abajaji uri gukoresha igihe gitoya muzabyereka muri komantere si mubera umuntu n'umwe twagiye ukurushye genda wagira ngo ntingurube ya kijyambere ujye ufata 20 uwo mwanya umaze n'ubwenge bwawe bukeye ntabwo ari njyewe okay aha byarangiye si yakoze kabiri cyane ni kabiri cyane rimwe kuri kabiri ni rimwe iyi si rimwe iyi ni rimwe cyane kabiri ni kabiri okay oya wowe ntabwo nakwiba njyewe atangiye kugira ubwoba ntunakora rimwe wowe nki wowe ntunakora rimwe action itangira ariko ureke kuza wivugisha tena meze bite ndeba la man aziko uziko kuko
uziko nibwo nangiye koko kureba iko koko ibirimba navuze iko koko bibari ukuri leba ikintu cyahagi njewe wagira ngo kiravuye nk'igitaramo njewe bro bikorere cyo kubwo gutwara igihe ehe okay igihe yakoresheje mwakibonye eh nanye ngiye gukoresha igihe cyanjye hari aba banyarwanda ngo bazajajinga nta hari Wabaye akana man. Banze yoboke sport bro. Twagiye? Dorukundo yiruka. Kuranze umurongoza. Do. Do. Ruko gutitira ndagaswe. Shaman, reka nkubwire bro. None nushaka wite kuvayo hakiri kare. Okay. Kora hano? Singanje. Hoya. Ukoze. Akoze kabiri kabiri. Umonesha hoya. Yeye kapo. Kabiri kabiri. Ubwo suko tuvugire. Tuvugisha ukuri. Reba ukora ndi kwiruka nga speed nari mfite. Gani bakubwire nyine? Hoya reba speed nari mfite. Urebe nawe ngo rero naho ngurakoze. Gani bakubwire abanyarwanda. Kandi icyo nico nzakuziza we bro, sibyo? Kandi teka ryose nyankubwira. Ujye uri maso. Kuko ni time nzagutungura. Fo. Demva ngiye kukwikorera nk'umuzigo bro narabikubwiye. Nowe nazi. Phone. Reba kunda do vuga vuga. Vuga. Meleza nyine. Vuga nyine. Meleza mvuge. Musi bura seke bishye. Nase umwuka wagiye he? Musi bura sekeje. Umwuka wagiye. Ubusende katune. Vuga nyine. Ubusende kwandika message. Wagira bae kadahumeka fata ba bro. Eh. Gaho. Abanyarwanda babayibonye babibonye. Tibabibonye. Abo burese. Uvugisha ukuri. Urutanga igikombe wagiye. Wagihande. Ni shashe bose. Nkawe wabirebesheje amaso wabihande wagihande. Oya. Nabwe ngufuna ngangana n'izuyu mujama. Nose wange. Ubonye nanga nyingufuna cyo gipilizo. Ngese nanga nyingufuna we. Wo genda wagira ngo uri gusura. Iki? Uri kugenda wagira uri gusura. Ntabyo ubonye? Ah na yo wirebye ubonye cyaje. Bro reka nkubwire. Abafana bo none hino show. Nibo bagiye kutureba, nibo bagiye kutubera abajudge. Sibyo? Urebye kundi wari uri kwiruka ngufashe petit pause ibiro 20. Ahubwo se? Umva kiri gitangaje. Nirukanganye petipo inshuro ebyiri agira ngo ngoze rimwe Spider-Man wowe njyewe ngo nagize ngo nibwo gitangira kuko ntabwo nabonye uri gukora kiracyari kwa hagira ikintu cyarutse kare ndagaze ikintu cyo kandi reka nkubwire bro gusa ikintu nakubonye abafana banje ni barambabarire barebe ari nge nawe ari nde wirukanganye icyuma fresh ikintu nakubonye uzi guseka ubusa wagira ngo nge nago seka ubusa kuri no mu bantu naseka mane waseka ndi wowe subira kuri sport bro kuko ndabona izi game zacu ziri kukujabuka niga niko kugiza ukuri okay byo urumva ibyo ngiye katubyore umusaza yabibonye urubanza ya ruci utaki kutari kuvuga neza nuvuga ngo ikintu twahanganiraga iki karaka ngaka umusaza bita jambe yaduhaye muri komantere babibonye se sinyara gatsindi abari bo burese oya bro Drenguria, wakimira ko tugushaka mu musaza? Oya, ujugabanye ibintu nk'ibyo. Gakabora ngira gatindi. Bagufurime na kibazo. Zana hana hubwo ka eh? Ubase bro. Wagwe dole mushiremo. Umushiremo na Oya. Churubanze we ho rundi heje kuri Pradio. Wabona ninde watsinye karo kampereza kaboro kanyuma. Atufa avereko. Gira vuba. Tubwe waba burese. Kandi buraga ndizo ntajya nkunda. Urumva?
Hoya kwa bibonye nawe kandi ukabufuze uyu muca mabonya kunara kurukanka n'icyumba. Eh? Yego. Oya kandi njye namutsinze mu rushanwa kwa turi kuvugamo urumva bro. Ehe. Icyo kizamini bacanzura cyemera? Njye nta n'ikibazo mfite. Ngucirinzye. Uzi cyande? Wewe. Njye no ndakogosha. Ndakogosha niga. Umuntu nagava hasi wajyana ibuguma. Nyine iki nicyo kiri kukwereka kuri kunti inyama. Nakubwije kuri ko nakuziye niga. Ngwe se wabanzi? Nakuziye man. Zani oboro nijya nayitsinde man ugabanye ibyo bintu byawe. Urumva? Ikandi ikagibwami. Ubwo nta kibazo. Reka wemere, sibyo? Reka turindire abantu bandike muri. Baburetse. Mujye wanze igitekerezo batanze. Mane wampaye boro yanjye. Umva. Oya mane umva senyine kandi mane ujuga pereza boro yanjye nayitsindi. Ikintu uri kumbaza ni iki? Uzaho byavuye se ubundi? Ikize. Wende usibyo kuza. Uzaho byavuye se? Urumva uramukapo yashize hiyo boro. Watse kudufilimira ati musaza. Eh. Iri uramukapo yashize hiyo boro ariko atabonye competition yanjye nawe ya mbere. Urumva? None se nduramuzi? Umva wabicanzura muzi norese nimba ntamuzi yashize yo NS gute kugira uyimbe kugira tuyitsinde kandi nagukome urumva kandi ibyo bintu byawe zana hano boranye na itsinde mane cyangwa nimba wemeye dukore bira biboro bavuze wele kamwereke norese norese njye ari ikibazo ikize njye nta kibazo pereza hano rero ngwibiye pereza yo boro umva mureke ubwo ubutatu zakora party tu abantu bazandika ma Babuletse. Semana rujama. Yena agonya nkunda brage nkizo niga. Ndi kugira ngo bice mukuri. Ikize. Reka rata. Nimba twabuze abantu badukiza. Reka turindire part 2. Babuletse. Akomeza. Ndi bafana arura mu kapara kugira ngo boro na itsinde niga. Sibyo. Cyangwa arimo aravuga nje. Avuga. Singuri ya sara hanaje. Ibyo bintu byawe wundi pereza boro yanjye mara. Niba banze wumve. Urumva. Wewe banze wumve wewe bintu byo kuvuga wore ka. Ikize. Wewe banze wumve reka kuvuga. Urambaza iki? Ehe. Nimureke tujye ubutaha mureke tuzakore part 2. Mwandike muri commentary uzaba watsinde cyase nimba tuzasubira mari kibazo. Reka njyane mu rugo. Ujyane mu rugo mu bikise kandi nayikoreye. Aho yavese ndura hazi? Se mane ibyo bintu byawe ubu perezo boro yanjye. Umfase kandi ruta. Rako asoka. Nimba ngutsinze uzure kuro mane nigendere. Dore turi mu muhanda, dore turi mu muhanda. Ibyo byawe byo mu mane ntago yabinde perezo boro yanjye. Semana uyu mujama ntago yabo. Ujimenya ko mba nagukomye ntukazuza nawe ibintu byarenge nk'ibi. Ubuse kuyitumye yose imeneka ubundi biku umuswera wa nyina. Kandi rutareka nkubwira sibyo? Nturabe ibintu utumye biba. Urumva? Tubone na boro kandi reka nkwereke. Hajye no undi munsi nazaguturitsa wa muswera. Wenda gutsinda ukanga kumpereza igihembo cyanjye ukazuza ibintu nk'ibi wowe. Kandi nagukaraga hano mana sibyo Muyahudi nyine ndebera nk'ibintu abaza ari kuza nundi munsi ujye wemera gutsindwa hano kandi reka uri kuza ugire kiza gira none y'icyukuri kandi mu byukuri nyine igerageza none nkwereke ku runana nanakugaramisha muri noboro tsindi ukabutumye imeneka mu bintu by'ubugoyi ntukazazumenyera sibyo nyine ntukazazumenyera n'undi munsi gabanya amagambo se iyi boro gabanya amagambo nyine ndayitsindiye ibi ni ibihumbi bingahe utumye bimenekera hano gabanya amagambo aya mari ubwo bugoryi bwawe ntabwo ngiye mba n'undi munsi mani ntuzajye no kumpamagara mu bintu by'amafuti gusa njyewe mba nkubwira nimba wemeye kompetisiyo ujye wemera no gutsindwa mani ibintu bya mbere umenye ko ingoma yahinduye imirishyo mani ibyo bintu ubizirikane muri uwo muriko wawe kandi ndanabikubwiye kandi ujye wumva iki se ujye wumva umuse iki nyine ibeke noneho ntizigushuke nkwereke yikajya ibwami birigora imenyera hano buri gihe kandi rutareka nkubwize ukuri ngagabanya amagambo kandi nahombye sibyo uhomba iki se ahubwo wa mudage we uwo muntu aragutsinduka nka kurekura ibihembo noneho ahubwo ukaza unamenyera umuntu ntuzongere no kuza umenyera hano n'undi munsi ntuzongere kumpamagara kompetisiyo wumva ikindi kintu utazongera gukora iki se urambaza iki mu mateka yawe urambaza iki nyine sibyo uzaruka ibindi bintu byose uzakora ibindi bintu byose ushaka
ako muzonyera gukora suzonyera gukora ikintu cyogaramo mama uri muri muri bino bintu by'ubugoryi ibyo ntaga ari ubugoryi mane ntarubwo mangututse urumva mankubwiye ahubwo ugabanya urumva mentalite nimba wewe me amarushanwa urumva nase uramukire umva ikintu se uramukira ashize ira boro kugira umuntu ayikorere urayimpaye nyine wewe uzabikora ku giti cyanjye nyine urayimpaye nyine umva uzatuka ngera utambi ako sinzongera kumva mu bintu byawe ugabanya ibyo sinzongera kumva mu bintu uzaje mpamagara amarushanwa ngo kwemera gutse nyine banze umve banze umve mu bintu byose uzaje ukora nyine bajye wemera gutsinda mu bintu byose uzaje ukora sinzongera kumva iki surambaza cyaho aha enda njye mpingana enda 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 nongera kuvuga mama uzaje tubibona wowe bigaragaze roneho mama kabudese none ndabikubwiye bigaragaze nkwereke ehe gano ngira nyine wowe bigaragaze gano ngira nuko kuri mama njewe yego nose namugututse ubundi nago ari muri mama kandi ruta keba kandi kujya wumva kandi uri umusore ikimwe ujye wemera gutsindwa ureke kuzunza ikintu nkawe kikimwira uzongera kumpamagara gukora inkubu nimba utawemeye gutsindwa nimba mba ngutsinza ugomba kumpa boro yanjye nkayitsimbira urumva nyine weho we nakubwiye nimba uriya mukapu wenyine navuze ati nagukomye urumva umva se icyambere uri kwirukanka nk'igikeri umva Icyambere ari kurukanga nk'igikeri. Urumva? Ubabonetse, ubabonetse, ubabonetse. Ukazume n'umutwa. Mubiri uzagira gukenda, je kuratanye. Mubiri uzagira gukora. Sibyo? Suzaye kugarura mu mama. Rukumva wa giprizo. Kintu wangurube, urebe ukuntu kimezera. Fuck you. Zabikwereka muri kandi kwa mu. We. Nimba wiyanga umva sibyo uzampamagara rikongera gushika muri gym uzake kuzanga mpamagara buno bugoryi utemera no gutsinga urumva umva se njeje ndabikubwiye nyine njye kintu ngwisabira ntuzongere kumpamagara uri competition bw'abana urumva uzugenda uhamagare bakuza fit ariko winongeye ngo ni so waki bula buryo kandi nagucurikira hano hano no hene suyimenye sibyo naye hagucurikira Je nago nta muntu uje nkanga ba. Kase kagiye n'uri so wagiye se. Ese urambaza icyo aho. Cyangwa umwe ufata amajwi. Uya fata nde? Muya ho. Ni ipirizo n'iki ngiki? Ako mundi ubundi bantu tekereza neza. Izo competition zawe. Nyine. Nyine iyo wirebye. Amagara bari bakuza pita ari bo mu kinana. Nyine iyo wirebye. Nimba ubutsindwa ntuwe mu gutsinda. Nyine iyo wirebye ubona ufite mutwazima. Nimba ba wemera ko. Nyine iyo wirebye ubona ufite mutwazima. Njewe. Eh. Ahubwo se ubwo iyo ndebye ubona ndiki iki uyu ndebye umora ndiki mama nuri yipirizo ubona ndiki dasanzwe mana oya aho njye mama nuri kibura buryo ndiki wari kibura buryo njewe wowe mbundi uzongera gukora se none se kandi utareka nkubwire wowe nasikora kintu wanwara mba nyina nkubwire oya wena basi wena basi usibye asereka wena basi kuki bivugisha ko karimi kawe ntunankoreho ngadore Reka nuba abafana banje sibyo abaye bafana se wofuta abaye bafana njewe wofuta abaye bafana njewe uba abaye bafana wo present Rusizi wofuta abaye bafana nyine njewe usije from Rusizi ehe usije kujya kufata inara inara Rusizi zirimo abantu banganute abahe se abaye worabaze abaye none ndi kushaka kuzabikwereka ko amazi atakiri yayandi amani sikora